barishima kishima bakishima bakaruha mukuri kw'Imana turi mu masasa atira saa 10 n'igice z'umugoroba ndi mu kagari ka Kigeme mu karere ka Nyamagabe negereye hafi nkambi ya Kigeme yatujwemo impunzi z'abanyekongo abaturage ni benshi barimo n'abafite ibihere hagati y'intoki umunota ku wundi barishimagura indwara bise shishika rushime kubona umunyamakuru buri wese ararwanira kuvuga ngo asaba ubufasha bw'umuti w'iyi ndwara yibasiye uruhu rwabo barimo n'abamaranye ubu burwayi amezi agera kuri ane bamwe bemera ko bayitewe n'umwanda ariko abandi ntibabyemera barasaba umuti bangayikisha cyane kubera ko umwanya mwinshi utanyine uri gushima kandi ufite byinshi byo gukora cyane n'uwo muryamye hamwe arakwanduza aho bwaturutse ntabwo tuhazi barishima bakishima bakaruha mukuri kw'Imana yewe kukibuno no kukadunutwa twawe bifata nka Yesu umubiri wose na hana gutya kishima no kukibuno ntiyicare nuko Imana kwica ntiyicare pe n'abasore uzi ko umusore yoga mu gitondo koga nimugoroba akamesa imyenda ye ariko kanga akagora ashishikara ariko icyo nkubwiye cyo nta mwanda uri mu nkambi nta mwanda dufite yahereye mu nkambi ariko hari abantu benshi tubirwaye kabisa kubera bishobora kuba ari umwanda twoga amazi gusa twabuze isabune nsabwira ngo umuntu dupfa arikorera ubufasha bwo kugira ngo ashyireho turengere n'umuntu yajya kudufasha duhaga isabune batwiteho mbese cyane birandura cyane n'umukono unamushuhuje wakwandura abaganga iyo baje nyine tubasaba ubutabazi badutabare bashaka umuti w'iyo ndwara kuko imeze nabi ntabwo ndakira n'ubu wabona nakenda nk'avanyondo Dr. Jean-Marie Vianney Kagemangabo ni umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'ubuvuzi mu bitaro bya Kigeme yemeza ko iyi ndwara yatewe n'umwanda ndetse yibasira cyane abanyeshuri n'indi miryango ibana mu bucucike yemeza ko ari umuti uyivura ndetse ko bafashe n'ingamba zo kwirinda ko yakwirakwizwa mu bandi baturage indwara yitwa shishikara cyangwa wiyagare ni indwara ikunda iboneka ariko akeshi kubera ko iba mu ndwara dukunda kwita maladie tropicale negligée abaturage bayigira n'ibimwe na bimwe bagatinda kuyivuza ni indwara iboneka biturutse ku isuku itameze neza cyane cyane kubiryamirwa ikabiterwa n'agakoko bita Sarcoptes kabye umuti ntago wava ko ntambara gufite umuti rwose benzil benzoate ni umuti uhendutse kandi uvura neza ino ndwara ikindi nuko kw'iyi ndwara yo hagize umuntu ugaragara ko afite ibimenyetso mu muryango ibyiza nuko tuvura umuryango wose kuruta kuvura umuntu umwe ubwo uko byari bisanzwe ku ndwara zisanzwe usanga tuvura umuntu umwe tukarekeraho wari urwaye ariko ahangaha umuryango wose kubera ko baba iyo ntuzanavuze close contact ku muryango ibihari ubwo twakurikiranaga iyi nkuru imibare ituruka mu kigo nderabuzima cya Kigeme igaragaza ko bari bamaze guha imiti abarwayi bagera kuri 366 inzego z'ubuzima muri aka gace zisaba abaturage kongera isuku bibuka gukaraba neza intoki bakoresheje isabune mu rwego rwo kwirinda indwara ziterwa n'umwanda Didas Niyibizi Flash TV mu karere ka Nyamagabe